ubona ko bimeze neza, nyine bimeze neza inyuma, imbere ho nta karusho, uza uhagera wapfukama ukaba nk'ukubitamo akaririmbo ukavuga ngo ganira naje, ganira naje, ganira naje, hari icyo nshaka kukubwira, amaze ukamugenda izo hanze zose ukamubyibagiza ukaja muri Yesu, Yesu nawe akaba muri wowe. Ni ukuvuga ko abantu bose bagomba gutabara batabare baze mu butayu, bariya bafite ibibazo zabaye ingutu, warirutse abaganga bananiwe indwara yawe n'ibindi mufite mu ngo, aha niho abantu aha ni mu bisubizo kabisa. Dubahaye mwiriwe ndetse n'abandi nimwaramutse bivana n'imigabane y'isi abantu bagiye babamo, ariko kandi ku ruhande turi kumwe n'abandi banyamakuru ba Gakenke TV and Radio. Ubu tugize ngo tuze kuganira hejuru y'ibyiza zo mu butayu. Ubu turi kumwe na pasiteri, ntabwo ari ubwa mbere kumubona, ariko wenda hari abaza kureba ino video bwa mbere baba batamuzi, abo bose nabaza kutwibwira bakaduheza amazina yabo. Nanone turi kumwe nanone n'abashiki bacu, abo bose baraza kutubwira amazina ndetse n'imirimo ki bagiye bakora, wenda nimba hari ihari, ariko ndibwira kuko itobura. Rero tubahaye ikaze mu kiganiro cacu c'uyu munsi, muze kutuganirira hejuru y'ubutayu. Ubutayu ni iki? Ibyiza zo mu butayu ni ibihe? Rero turi kumwe na pasiteri, ubanza ukatubwira amazina yawe ndetse n'umurimo ukora uwayo. Nikaze. Murakoze cyane. Amazina yitwa Nzabinesha Muragizi Alex, tukaba dukorera mu itorero rya Metodiste muri Irundu, aho niho dukorera umurimo w'Imana, ariko kandi tukagira n'izindi nshingano muri minisiteri dukoramo, nayo ifite none hano Irundu. Nanone ni muri urwo rwego ntekereza kuko n'ibyo tugiye kuvuga ni ibijyanye n'ibyo dukorera aha Irundu muri minisiteri. Murakoze. Nanone turi kumwe n'abashiki bacu, nabo batubwira amazina tukabona gukomezanya n'ikiganiro. Amazina yitwa Nyatabara Immaculée, tuye hano Irundu, nsengera muri Sepake Gakenke, ariko nkora hano muri minisiteri hano Irundu. Nanone nyine muri uyu mwanya wa minisiteri ni umuririmbyi ukorera minisiteri, kandi dufatikanya nyine kuyobora umurimo w'uburirimbyi. Murakoze. Rero tubahaye ikaze mu kiganiro kugira ngo muze kutuganira, ariko kandi ko ndabona mudafite ibyishimo sinzi, kandi muhamuja kuganira ikiganiro gifite amajambo akomeye agomba kutwereka ibyishimo. Mu yandi magambo ntitwobaza abari mu kabari ibyiza byo mu butayu. Rero kubera ko mwari mugomba kugaragaza ibyishimo by'ibyo mugiye kutubwira n'ibyo byiza, rero pasiteri niwe duhaye ijambo. Urakoze cyane. Kiri aho nk'uko ubizi mu Minembwe dufite impamvu nyinshi zituma tutagaragaza ibyishimo buri mwanya, kubw'impamvu nyinshi dukorera hano mu Minembwe ndatuyobewe. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, kuko nawe uhaye ubibona, urabona burije umugoroba urabaye n'akazuba karasa n'agashize, ni nkaho niyo nayo yoba impamvu ituma umubiri udasusuruka rimwe na rimwe. None se kubera iki Bibiliya yo izitubwira ngo twishime mu byiza no mu bibi? Birumvikana. Kwishima mu byiza no mu bibi ni ngombwa kuko Bibiliya ibivuga. Ariko kandi ubirebye warebeye inyuma, ariko kandi icyo Bibiliya ibihaye ivuga cyane ahanini ni imitima, kandi imitima nayo iyo yishimye n'inyuma biragaragara, ariko iyo ubirebesheje amaso y'inyuma akaba ariyo urebesha gusa,
byokugora kumenya uwishimye n'utishimye. Murakoze. kuki bizotugora? Ese umutima wo kwishima warangiza umubiri ukaba ntiwishime? Biterwa n'indorerwamo warebesheje. Sawa, rero turagiye mu kiganiro cy'ibyo twabateguriye uyu munsi wa none. Turaza gutangiza na Nyantabara kuko yatubwiye amazina ye. Tuguhaye ikaze uze kutubwira ubutayu niki, cyangwa se undi muntu wese uba ufite igisubizo cy'icyo kintu yoza kutubwira igisubizo. Rero ni karibu kugira ngo uze kutubwira ijambo bakabaganga senga ubutayu niki. Ubutayu uko tuzumva ni ahantu abantu basengera. Mu butayu ni ahantu abantu biherera bakajya gusenga. Mu butayu urabyumva kuko mu butayu ni inzu yo gusengeramo itabituye mu muhana kuko tuzumva, cyangwa se nk'ayandi makanisa ni inzu yiherereye ahantu dufatira umwanya wo kujya gusengera Imana twiherereye. Ubwo nibwo butayu. Hari uba afite igisubizo kinyuranye n'icyo, cyangwa se wopendekeza kuri iryo jambo? Wenda njyewe simpendekeza ukundi mu magambo, ariko ndakoresha ivensi y'indirimbo nayo sinayimara, ariko ndasa n'uwicamo ishaka kugira ngo twumvise cyane, kuko abanyamakuru ahanini bakunze kumviswa n'ibintu byinshi nyine urabyumva nawe. Hanyuma kuko turi abakristo, yego, ibyo dukora byose bikaba bishingiye ku bya Kristo. Hari icyo yasize avuze kugira ngo ubutayu bubeho. Ni muri iyo vensi naringize ngo nguciremo gato, ivuga ngo muze mwenyine twiyererane, musanga ahantu hatari abandi. Mbaye ngarutse, yego, mu rwego rwo kugira ngo ubashe kumva ubutayu icyo ari cyo. ariko nako ni keza mugasubiramo. Ngibyo rero ibyiza by'ubutayu, urwego ubutayu n'ibyiza byabyo byose ntabwo byigeze biba bibi. Rero kubera kuko icyo Yesu yavuze, icyo Yesu yakoze nicyo twasigaye twuzuza. Sinzi niba abanyamakuru, simbizi niba wenda nawe ntubuzi ko itorero rimwe usengeramo, ariko yasize avuze ngo kubera kuko njyewe nkoze mu gihe gito, abazanizera bazakora ibiruta cyane. Iyo tuja mu butayu, iyo tuja kwiherera, iyo tuja ahantu hatari abandi, nuko ari isomo yasize kugira ngo tuzarikuri. Mugenzi wanyu hari icyo yo kongeraho? Maze ntacyane cyane mu bivuga kimwe by'abandi bavuze, gusa ubutayu ni bwiza. Gusa hari abahishwe nyine batazi ibyiza byabo, ariko wamaze kubugeramo, ugera mu butayu wari ufite ibibazo bigakemuka, wagera mu butayu wasize. Nk'ubu nyine ndavuga dufite umutekano muke nyine iwacu, ariko n'uyu munsi twari mu butayu, twahageze umuntu aribagirwa, ntawongeye gutekereza yuko hirya no hino hari intambara. Twasize mu mago bigoranye cyane, ariko kubera yuko twaje mu butayu, nje nsubiye kwibuka yuko nyine turi mu kibazo cy'intambara, ari uko ngeza aha hanze dusohotse tuvuye mu butayu. Ni ukuvuga ngo ibyiza byo mu butayu ni byinshi, twabivuga none tukabivuga ejo, tukabivuga mu gaca bukira. Ubutayu ni bwiza. Kaba no babwira ngo abantu bataraja mu butayu niho mu bisubizo. Ibyo bibazo byose uba ufite, uzurara ku ijoro, bagenda mu butayu twamushika amahoro akaba, ugasinzira wari wabuze ibitotsi muhira. Rero gusa ubutayu ni bwiza, kuvuga ngo ubutayu ni bwiza nta kibuga. Ukiraho arakane nakongeraho kubijanye nuko yaravuze ngo ubutayu ni bwiza. Nkagira ngo nguheze nk'ibintu nka bibiri njyewe nabonye mboneye hano, apana kure, kuko nzi twirirwa tuja mu butayu ubw'ahandi, ariko turaba tuvuze gusa kuri ubu ngubu twakuriye kuri ako kavensi twari tukuririmbira. Rimwe haje umuntu araza ngo tumusengere kubw'ibibazo yari afite iyo ngiyo mu bantu benshi muhira. Ahageze ngo tube tutarasenga, udutotsi turamufata, atangira gusinzira. Ngo duje gutangira gusenga, aratubwira ati mushatse mwonarekera gutya,
ati kuko kimwe mu bibazo nari mfite hariya imuhira ni ukubura ibitotsi ariko mutarasenga gusa dore nawe ntangiye gusinzira mutarasenga aho musengera biragenda gute ahubwo iwe akaza asaba ngo tureke gutaha ngo tube nk'abahaguma kugira ngo arebe abanze gasinzire amaretare yose yari afite urumva uwo yari afite retare y'ibitotsi byinshi yari afite nyinshi icyo ni kimwe ni ukuvuga ngo iyo ikibazo icyo ari cyo cyose cyananiranye ku ikanisa kikananirana mu mahombo iyo kigeze mu butayu kikananirana twebwe tugihuza n'igare ryawe koga ubu uhekeje haba hasigaye gusa kwitunganya icyo ni kimwe muri make nuko icyiza cya mbere numva cyo mu butayu nuko ari mu bisubizo bya buri kibazo cyose kiri ku rwego umuntu atabonera ahandi icyo ni kimwe icya kabiri dore nawe y'inyubako turi iruhande ari wowe uri kuri tere yawe ari n'utari kuri tere nawe arashobora kuyirangiza kuko ubizi kuko uzumva muri kino gihugu muri kano karere kubw'ibyo twagize kubw'ibyo twahuye nabyo bene ibi biteye gutya ntibizopfa kuza gusa byizanye ariko biza bizanwa nuko niki bizanwa nuko hari aho abantu babaye hahandi Yesu yavuze hatari abandi bantu hatari andi majwi hatari abasakuza hatari urugero rwa kabiri hari umugabo umwe watinze mu butayu cyane ngo arangize aza kuvuga akantu avuye aravuga ngo yaje gusanga mu butayu ngo ni hagati y'isi abantu batuyemo ngo n'ijuru Imana ituyemo muri make ni ukuvuga ngo kurya ibyo abandi baba barimo hano mu isi iyo umuntu watinze mu butayu avuye mu butayu iwe agira uko aza avuga agira uko aza agenda agira uko aza areba uko haba n'ibi biri muri iki gihugu ku bantu batinze mu butayu abandi bari kubibona ubu bafite uko bahaye babibona bafite n'uko babifasha ariko abatagerayo n'abikozayo hari ukugerayo hari no kubayo hari no kwikozayo abikozayo nibo babandi babyara ba Gehazi ibyo bintu bisobanura ukabiduheza nyine mu kuburambuye ngibi ukuvuga ngo hari abisanze hari abatuyeyo hari abikozayo benayo rimwe na rimwe hari igihe amagambo azaza ariko azaza nyine nari mvuze mu butayu hari abagerayo kuko babitegetse akabigezwayo nuko haje itegeko ry'umukuriye ry'umuyoboye nyine yategetse nawe akaza mu butayu hari abikozayo kwikozayo nashobora gutekereza ko n'igihe yagize ikibazo kandi ibibazo abantu ntibabihorana biza byitokeza niba agize ikibazo cy'akagoroba kamwe kakagoroba akikozayo ariko yagirirwa ibibahati yiwe yahurirana n'umunsi kuko ubundi habaho umunsi agasubizwa agataha yasubizwa gutya yahurirana n'umunsi we yasubizwa akaba aratashe uwo niko kwikozaho ariko kandi hari ababayo nibo umugabo umwe yavuze akantu gasa nako aravuga ngo ababa mu butayu ibo ngo batuye mu isi ngo itagisaba cyangwa ngo isabirize ariko ngo isi isabana kuko babayo ntibabayo kuko bafite ibibazo igihe babifite n'igihe batabifite ibo babayo bwo kugira ngo buzuze inshingano yo gusabana murakoze hari akandi kantu numvise uvuga tukiri kumwe nawe hari abantu batazi urubunga hari abatazi amahombi hari abatazi ubutayu ibyo bintu bitandukanye gute kubaza umuntu nawe akongera akakubaza ntibyemewe ariko igihe abantu bahaye baganira bo bazanye hari abantu batazi ibyo bintu none se njyewe ni ukubaza abo ni abahe batazi ibyo hari abana batavukiye mu minembwe
kandi mu Minembwe niho hakunze kuba amatayu, niho hakunze kuba urubunga ndetse n'amahombi. nk'abo batavukiye mu Minembwe bo, kandi turabategereje ko bazotaha. igisubizo cyabo cyo kirahari. Abo bose batavukiye mu Minembwe, batazi urubunga, batazi amahombi, batazi ubutayu, kibazi n'ikanisa, bazi urusengero. Urabumvise? Bo igisubizo bo ni kiroroshe, mbanjije kubahamagarira kubanza gutaha, babanze baze kwiga kuko bafite ibyo batazi, kandi iriya nta barimu bariyo. Abarimu bari hano bazo bo kugira ngo babimenye, kandi abarimu babigisha ariko kandi bahaye banabereka ngibi. Igisubizo nico. Aho nanone kubera ko ari ibintu bijanye no gusenga, ndumva ko biragenda bikurura ibindi bintu. Abakunze gusenga cyangwa se abayumbe baza basengera mu butayu, bagasengera aho bita ngo mu isararo, bagasengera aho bita ngo mu rwara. Ibyo bintu bigiye bitandukana gute? Ese amasengesho yaho ni gute atandukanye yaho hantu tuvuye kuvuga? Mu rwara no mu butayu no mu isararo niho ndi hatandukanye. Hatandukanye mu butayu no mu isararo. Ariko mu rwara ni ukuvuga ngo ni igihe bo munsi y'ibuye, inyubako yawe niho bakeneye kuyubakira gusa, ariko nabwo ni ubutayu kimwe n'ubundi. Isararo iratandukanye. Ubu hari ababa no mu butayu bamwe naza nkubwira, ariko bataraza gusengera mu isararo, kuko ubundi isararo hari ubwoko bw'amapepo, sinzi niba tugiye kure. Hari ubwo birajanye, hari ubwoko bw'amapepo cyo kimwe nuko buri kintu cyose gituye isi kigira amoko kigenda kibarizwamo, nayo agira amoko. Hakabamwe iyo mu mazi, ayo yo mu mazi cyane akunze gusaba kugira ngo n'abandi baje mu mazi. Si buri ubaye umunyamasengesho cyangwa buri kibazo kiza kija mu isararo. Oya, mu isararo haje ibindi bijanye, ibintu byose mu isi birajana, bigiye isoko biza biturukamo. Niba agufashe bene ayo mapepo, wafashwe na bene ayo mapepo, biza bisaba kuja mu isoko, aho byaturutse, mu isoko yabyo. Kandi mu isoko ni mu isararo, aho byoba biri hose niho mu isoko ni mu isararo. Ariko ubutayu, urwara, ni ukuvuga ngo ibyo byo ni ubutayu, bigatandukanira gusa kuko mu isararo ntibuhagira ubutayu, kuko ntibuguma ngo bahabe. Niyo mpamvu atari ubutayu, bagenda bagiye muri gahunda bitewe gusa n'icyo kibazo kiba cyabaye gisaba. Murakoze. Mushiki wacu Nyantabara, wewe taco pendekeza kuri iryo jambo rijanye no mu butayu cyangwa se no mu isararo. Sawa, murakoze. Numva nta bindi byinshi twapendekezaho. Uko nyine pasiteri avuye kubivuga ngo mu butayu no mu isararo haratandukanye. Mu isararo bahasengera rimwe na rimwe, ntabwo bahasengera buri munsi. Mu isararo hasengera nyine bitewe n'impamvu runaka y'uwo munsi. Wahagenda nk'iminsi ibiri ikurikirana, ariko ntiwahagenda iminsi yose. Ariko mu butayu ho urashobora kuhaba n'icyumweru cyose, ugashobora kuhatura ugasenga icyumweru cyose uri mu butayu. Ariko mu isararo ho nyine uhagenda ari mu mazi, uhasengera rimwe na rimwe. Ubundi ko hari abantu bamwe batinya ubutayu, yarangije mu butayu, uretse ubu ngubu abantu abenshi batangiye kubigira nk'akamenyero. Ariko kandi kera iyo wabona bakavuga ngo harani mu butayu, uriya musozi wegereye ubutayu, ugasanga n'igihuragi ahubwo mugabo abantu bagaza batinya kuhaja. Ariko ubu nyine impamvu mubona nyamukuru iri mu kubitera abantu begera ubutayu kandi bazavuga ngo bazabutinya ni iyihe? Mbo ukiraho ubundi gutinya, ariko duheraho. Gutinya ni umuco w'abantu, gutinya ni umuco w'abakirisitu. Iyo ubundi umuntu atakigira icyo atinya mu buzima, haba mu bumuntu haba kiriya, haba mu bumana aribwo bukirisitu, haba nabwo haba kirimo. Shingiye ku cyanditswe. Iyo usomye igitabo cy'Abaheburayo igice cya 4 ugakomeza,
hazavuga kuko imbere yacu tuhategereje uburuhukiro, ariko nyuma hakavuga ngo ubwo rero dutegereje uburuhukiro, ikizadufasha kugira ngo tugere muri bwo, dutinye buri kintu cyose cyotuma tutabasha kugerayo. Aho niwumva umuntu ukaravuga kuko iwe atinya hariya hantu, mbese si umusozi kujya bahatinya, ahatinyiye ibihakorerwa. Mu yandi magambo, ijambo ryo gutinya ryoza rivuga guha agaciro. Iwe aha agaciro ibikorerwa hariya, aha agaciro hariya hantu, aha agaciro ababa hariya hantu. Ariko haba kubahakorera, haba kubihakorerwa, haba ibyo byose abantu barabitinyutse. Muri make nta gaciro bakibiha. Nicyo bivuze. Murakoze. none se isengesho ryo mu butayu cyangwa se ryo mu bwiherero n'isengesho ryo mu rusengero, mbese mu makanisa twe uko tubyita iwacu, ni gute ritandukanye n'iryo ngiryo ryo mu bwiherero ariryo ryo mu butayu? Ndashobora kukubwira ko birashobora kuba bitandukanye, ariko kandi bidatandukanye, kuko icya mbere ugomba kumenya byose bisangiye izina ni isengesho. Icya kabiri, uzohereza n'umwe, ni raporo uhaye uje gutanga, inzira uyicisha n'uyohereza n'umwe. Ariko sasa ibyo ugiye gusengera, isengesho ryo ni rimwe, ariko ibyo usengera si bimwe. Itandukaniro ni murakoze. Hari uwo pendekeza kuri iryo jambo, nimba ari se cyangwa nimba adahari dukomeze. Jenali kongera icyo nongeragaho, nabo waruvuze ngo batazi ubutayu icyo ari cyo, cyangwa batazi imbunga izo ari byo. Urubunga ni ukuri ruza rumera neza. Urubunga noneho igihe abashyitsi bashitse ukavuga ngo nimugende mubakire mu rubunga, mukabicaza mu rubunga, mwarangiza mukazana amapendo n'ingoma mugakubitaho, mukaja kubiyegereza. Ahubwo ni urubunga. Naho ubutayu naringize nje ngo mbabwire ngo ubutayu si inzu babubatse gusa. Nageze mu Rwanda iminsi mikeya, usanga nyine ahantu habo ho kwiherera ni mu byumba. Naho ubutayu bwaho iwacu ni ubutayu bwiza, ugenda ukaja mu gisambu, kandi si ukuvuga ngo ni inzu mwubatse. Hari ukuntu uzaba mugenda nko muri kiriya giti, yego, ngira ngo ko murabona kiriya giti kiri hariya, ukamuhagira mu butayu, ukazaza nimba ari buri mugoroba kwirukanka ukabwirira Imana ibibazo. Wowe hatinda, wowe banguka, ariko kera buba bwabaye ubutayu. Washika ugapfukama, ikibazo kigakemuka, bitari ukuvuga ngo usabe kubaka inzu. Rero abandi bakiri kure nyine bataragera iwacu, muzoze muri amatayo yo mu bisambu, adasaze kuvuga ngo ni inzu y'umuntu runaka cyangwa se ni inzu yawe. Hari n'igihe uvuga ku ijwi ryongorera kugira ngo ureke gusakuriza abandi bantu. Ariko ubutayu bw'iwacu ni uko wamuja mu gisambu, iyo ngiyo ugaho nongera, ukagenda ukabwira Imana. Rero nibyo naringize ngo mvuge. Arakandi nongeraho, kuko bavuga ko ijambo rizana irindi. Mbo sinzi niba twubaha pole, ni abantu batagira aho boshira ubutayu. Batagira ubutayu. Abantu batagira aho boshira ubutayu, n'abantu batazi ubutayu. Barira mbo imvugo yacu nyine nuko. Ariko rero ko niko bibakitse. Hari akandi kantu umishiki wacu yaravuye kuvuga, kuko bo bagira ibyumba by'abantu. Ubundi umuntu iyo yubatse inzu, kurya aja kubaka inzu, hari impamvu zamuteye kubaka inzu. Yego. Kandi yubaka inzu ari yiwe. Haba niyo ashizemo icumba cyo gusenga, kurya gaca cumba ni ikiwe n'ibibazo byiwe, wogitira yego nawe wocifashisha, ariko kuri impamvu yatumye agishiramo, tiyagishiriyemo akarere cyangwa igihugu, yagishiriyemo kugira ngo kizaza kimufasha mu gihe yagize ibibazo. Kandi ni byiza, ariko njyewe navuga ko atari byiza cyane. Ni nka kwa kundi kwa bubaka dushe, bubaka inzu bakubakamwo na dushe kugira ngo ataja hanze. Mbese hari uko byomugaza umuntu, kuko umuntu wamenyereye icumba, mu nzu niho harimo icumba cyo kuryama, mu nzu niho harimo saro, mu nzu niho harimo icumba cy'amahombe, mu nzu niho harimo na dushe, mu nzu niho harimo na toilette. Uwo muntu kurumva azasangira n'abandi, uwo muntu wazasabana n'abandi, ntibizamworohera. Ndumva harimo ubumuga. Ariko kandi
nuko niko hakiranuye ntibatahe barebe imuhira ubwo ariko hakiranuye basi reka tube tubaretse murakoze cyane nyine babikora kubera kubura uko bagiye barahekeje haracyariho amahirwe rero tuboneyeho kubabwira ko hakiri amahirwe ni ukuvuga ngo iwacu hari itandukaniro rero ry'imyubakire y'ubutayu bijanye n'ahandi umanutse werekeza ku Mushasha. Ni ukuvuga ngo ku Mushasha ho hari uko nyine babikiranura ibu bwaho nyine n'ivyumba nuko nyine reko tubivuga, ariko kandi twebwe dufite amatayu, dufite amahombi, dufite urubunga ndetse n'ikanisa. None se tuvuge ko ahandi yepfo hose yego amapariseri hose yarahetse mu buryo ubutayu bwo butobona ipariseri, ariko umuntu akeneye kubaka inzu yiwe akabona pariseri. Uko tubitekereza none ni nkaho n'uwenda baba batabizi ntibabizi, ariko kandi ndumvamwo n'akantu kadakunze gusabana, kuko mbaye ni umuntu kandi yosabana n'abandi. Gusabana harimo ubusabane n'abandi si bwinshi burimo. Reka tutambuke hanyuma ibindi byinshi nuko nibabe bagume bitegura. Tuja kurangiza iki kiganiro ni ciza, natekereza ko kubera ko amasaha nagiye twozogifatira umunsi wacu wihariye tukazabiganira kuko ni byiza. Ariko kandi niki mukangurira ku bantu batagera mu butayu kubera ibyiza bihaba? Niki mwubakangurira kugira ngo nabo bazuza bahagera? Ari abantu bari no batahagera batanabuzi aho, hakaba n'abantu nanone bari mu mahanga batari ni wacu. Niki mwubakangurira kujubijanye n'ubutayu, kuja gusengera mu butayu, kuza kureba urubunga bataruzi, amahombi benuko? Ni ikibazo nicanye nimwe mwasubiza. Sawa murakoze. Icyo twakangurira abantu batazabagera mu butayu ni ukubabwira ngo nabo mu butayu bagomba kuhagera, bagomba kwifuza kuhagera, kuko tuvuga ngo bagomba kuhagera tubategeka, ariko tugomba kubatera amatsiko yo kugira ngo nabo bifuze kuhagera, kuko ibyiza zo mu butayu birahari ni byinshi, kuko twagiye tubivuga kuko mu butayu iyo ugeze mu butayu bagiye batanga umufano w'abantu bagiye bagera mu butayu bashika bagasinzira babuze ibitotsi mu mago yabo. Mu butayu ni heza, washitse urisanzura, uko wavuga uri mu ikanisa siko wovugira hariya mu butayu. Ni ukuvuga ngo abantu batazagera mu butayu twabakangurira kugera mu butayu, kuko mu butayu ni heza. Iyo ugeze mu butayu wumva urisanzuye, ukumva neza, ugasenga nyine ukumva birakunze, kuko mu butayu ni heza. Rero ku bantu batarahazi nabo batagize amahirwe yo kugira ngo bahagere, nabo twabakangurira kugira ngo bifuze kuzagera n'iwacu, kugira ngo babone ubutayu bwo mu gihuru, babone ubutayu butari icyumba cyo mu nzu, ukuntu butandukanye n'icyumba cyo mu nzu. Ariko tukiri ku butayu, nasanze mbere igihe ntangiye gusenga nje bwa mbere nageze mu butayu, sanga ubutayu bazagira umwobo, ariko ubu nyine basigaye bubaka inzu z'amadafari ugasanga ziri mu gihuru. Ariko kandi itandukaniro rya wa mwobo uba mu gihuru n'izi nzu z'ubutayu niri inzu z'amadafari nako noneho kugira ngo twihute, igisubizo kiroroshe, kubera kuko uri mu bushakashatsi w'ibintu byinshi. Ubwo turagira ngo tugutume wenda mu bintu bijanye n'amateka ariyo histoire simbizi. Yego. Ubwo niyo nkohereje kugira ngo byinshi, kuko ubundi ntabwo ari ubutayu gusa bwatangiriye ku myobo, haba n'amazu gusa iriya nawe urimo. Mu ntangiro inzu zubakwa si kuriya bagaza bubaka, ariko se byagenze gute kugira ngo noneho bubake kuriya? Erega haba n'ejo duhaye tujamo, nyuma y'uyu mwaka ubundi tuzajamo, nabwo siko bizagenda. Hari ibindi bizahinduka. Ni nako rero ubutayu ubundi bwatangiriye iyo kandi butangira ari umwobo, ngo buke buvayo burazamuka busa n'ubwigiye nyine mu kibira ahantu haruguru cyangwa hepfo, ariko buhinduka nk'inzu. Ubu ko buraja ku musozi, hari igihe kizagera bukaja no mwirango, igihe nacyo kizagera. Ndetse hari n'ahandi hamwe na hamwe kera byarabaye. Ayo yo ni amateka n'ibihe.
kuko ubundi nta kintu kibaho, nta n'umuntu ubaho, habaho igihe ku bantu hakabaho igihe mu bintu. Sawa, dusozera ubutumwa mugenera abahaba badukurikirana ku bijanye n'ibyiza zo mu butayu inkubuhe. Hari akantu naringize ngo ngarukeho, mushiki wacu yaravuye kuvuga, ariko yarabivuze bitewe nawe kuko niwe wari ubizanye. Icyo twakangurira abantu, yego, wenda sinemeranya na ijana kubera kuko twebwe kuza mu butayu ntabwo twaje kuba bakangurambaga b'abandi, ntabwo aricyo cyatuzanye. Ariko rero nta n'uwo byigisha uwundi, kuko nimba imwigisha ibyo abantu bose bize uvuga nti barabyibagiwe kuko babyigishijwe. Niyo mpamvu no kumukangurira igihe ntazahaba senda umukangurambaga, kandi ubwo bukangurambaga ni wowe munyamakuru wawe wumva, ariko kandi nta wundi wabumpaye, kandi wowe uramaraga wigendera, uzagaruka se tugume tuba bakangurambaga? Ndibwira kuri pasiteri kandi ushinzwe gukangurira abantu kugira ngo basenge. Gusa reka nkubwire ibyiza nibyo twatangiriyeho, n'ubu nibyo tugiye gusubiramo. Hanyuma iyo wabihagarareho bya byiza bizagume mu kwege, bizamubere ibyiza byo mu butayu, aribyo bizamubera umukangurambaga, kugira bigume bimuhamagare. Icyo wenda dushobora kubwira ari abatuye mu Minembwe, ba bandi bazabikozayo, abandi bakagerayo, abandi bakabayo, yego, turagira ngo tubwire abantu bose, baba bari hano mu Minembwe, baba n'abatari abana bari ahantu nk'abakristo, ni ukuvuga ngo kuba mu butayu ni ibintu umuntu adakangurirwa n'undi, ni ibintu umuntu atashirwamo n'undi. Yego umuntu yo kwigisha kuko wibagiwe aho yakwibutsa, ariko ni ikintu kikaza kizana, niho kuza ugikora neza, niho uza ugikora igihe. Tukaba tuboneyeho kubwira abantu ko uko isi ihaye igenda itera imbere, niko n'ibibazo bihaye bigenda bitera imbere, niko n'ibibazo bihaye bigenda byiyongera. Uko umubare w'abantu bagenda biyongera batura isi, niko n'umubare w'ibibazo bihaye bigenda byiyongera bitura isi. Hari ibibazo rero bitazavurirwa ku bitaro. N'ubu wenda nuza kuhagera wasangamo abarwayi bageze kuri generale, bageze kuri yemi, ubu zaranze barabasezereye, ubu turabafite aha mu butayu, nabo uraza kubageraho urababona. Aho ngahega mbwira, aho niho dufite hano mu Minembwe, ariko uyu munsi bari hano. Kandi ntugire ngo ibi bibazo dufite none hano uyu mwaka wa 2026 tugire ngo nibyo tuzaba dufite muri 2027 cyangwa na 2028. Bikomeje uko umubare ukomeza kwiyongera w'abantu, niko n'umubare w'ibibazo ukomeza kwiyongera. Ariko rero tukaba tuboneyeho kubwira abantu ko nk'abakristo gusenga ni inshingano, kandi Yesu niwe wabisize, niwe wabibanje. Icyo yakoze yasize avuze ko icyo yakoze aricyo bagomba gukora, icyo yavuze aricyo bagomba kuvuga. Abataja mu butayu bahaye bavuga ko ari abakristo, kandi Kristo amanywa yose yirirwaga ahaye akora imirimo, umugoroba wose akazamuka akaja ku musozi, nta kindi cyabaga kimujanye, yajaga kwiherera kugira ngo ashake imbaraga zizamufasha gukora imirimo y'ejo. Kuko twebwe imbaraga zidufasha gukora ibyejo ntabwo ari imitsima myinshi turya cyangwa se bya bindi byose bizana intungamubiri, ariko imbaraga twebwe tuzadukoresha nizo tuba twakuye aho twari twiherereye bikadufasha. Rero nk'abakristo ari abari hanze ya Minembwe, ariko ari abakristo kuko iryo ryo twese turihuriyeho, turarisangiye. Imbogamizi zaryo woba mu mujyi nkaba mu cyaro, ariko twese imbogamizi z'ubukristo zitandukanye ni zimwe, kandi imbaraga twese zidufasha. Uraho ngo wese ngo ubwo uwo munyamujyi ubwo se ngo wofashwa n'uko uri mu mujyi, twese imbaraga ziza zidufasha gukora iby'Imana nizavuye mu masengesho ntahandi. Kandi amasengesho y'umuntu wiherereye n'amasengesho yayandi aratandukanye, izo mbaraga ziratandukanye. Murakoze. Nari numvise ushiramwa kandi kantu ngo ku musozi, ese ni buri musozi abantu boza basha gusengeraho cyangwa hamange ndamwirango ry'umusozi nkaba ariho nicara ngasenga? Ni gute? Ni kunzira? Ni biba byifashe gute? Ni ukuvuga ngo uja gusenga we
ntaho atosengera. Ubu mpagaze hano gutya turi kumwe ndashobora gusenga kandi ndumenye ko mbaye nsenga. Yego. Kuko ntabwo dusenga ngo abantu babone ko duhaye dusenga. Yego. Ariko dusenga kugira ngo Imana ibone ko duhaye dusenga. Nta hantu habaho ho gusengera. Nta n'igihe kibaho cyo gusenga. Kuko ndashobora kuba ndi mu nzira ariko mbaye nsenga. Yego. Ndashobora kuba twicaranye muri salo njyewe mbaye nsenga. Kuko bitewe gusa n'ikiri ku mutima nico. Sawa, murakoze bavuye kuduheza ibiganiro. Iki kiganiro ni cyiza ariko tuzongera tukigarukeho. Hari ibyo tutakozeho ariko tuzokoraho uwo munsi. Twari kumwe na Pasiteri Nzabinesha, nanone twari kumwe na mushiki wacu Nyantabara ndetse na Nyamukobwa. Mwakoze ku biganiro mwavuye kuduheza bijanye n'ibyiza byo mu butayu. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibaturindire kandi bagirire neza. Murakoze. Murakoze namwe. Yego.